Aha bakunzi rero bacu ba Umwanzuro TV, turabashuhuje. Iyi ni YouTube channel igomba kukugezaho amakuru mbese agezweho kandi ameze neza, aryoheye ijisho. Uyu munsi rero, ku munsi w'ejo hashize, ikipe ya club yo muri Sudani y'Epfo Al Hilal yatsindiye MC Alger i Kigali, ubwo Al Hilal niyo yari yakiriye ku mukino wari ukomeye cyane. Ahangaha mbese byari ibicika. Ikipe yo mu gihugu cya Sudani y'Epfo niyo yaje ifite ubukana, ndetse itsinda Abarabu, mbese MC Alger, ibitego 2-1, ndetse umukino uza kurangizwa n'amahane akomeye cyane. Murabona hano ikipe y'igihugu ya Al Hilal yo muri Sudani yatsinze MC Alger yo muri Algeria mu mukino wa mbere w'amatsinda ya CAF Champions League 2025-2026, wasojwe n'amahane akomeye cyane. Murabona ahangaha hazagamo gutegana, kugwirirana n'ibiki byose, ariko n'ubundi biza kurangira iriya kipe yambaye umweru muri kuyibona niyo yatsinze. Iriya hari Hilal niyo yatsinze, itsinda MC Alger ibitego 2-1. Ubwo rero zari impaka zikomeye cyane, abafana barimo n'aba Rayon Sport bari bagiye gufana ikipe ya Al Hilal, ndetse umukino wari indyankurye kuko wari umukino hariya Al Hilal yari yakiriye i Kigali. Ubwo urumva nyine nk'abafana ba Rayon Sport bagombaga gufana ikipe iri mu Rwanda, kuko mbese n'aba APR n'abandi bose bagomba gufana ikipe iri mu Rwanda, kuko niho yari iri kuberekera ibirori. Ubwo rero ahangaha byaje kurangira ikipe ya Al Hilal inyagiye neza neza ikipe ya MC Alger yo muri Algeria ibitego 2-1. Ubwo rero imvururu zakomeje ziragenda zirarwana neza neza, n'abayobozi ba CAF babibonye ku mbuga nkoranyambaga baravuga bati ibi byo noneho ni agahomamunwa, kuko ahangaha hose bateranaga n'iki byose bakarwana ku rwego rukomeye cyane. Ngira ngo byose muri kubibona. Iyi rero ni Umwanzuro TV Online, ugomba kujya bagezaho inkuru isohotse cyangwa se yaje gutumbagira ku rwego rwo hejuru. Urabona ko nk'ahangaha umukinnyi yazamutse neza neza, undi ashyiraho umutwe, umutwe yarawukuyeho ku rwego rufatika, ariko nyine mu buryo bugaragara nyine ryari ishyaka rikomeye cyane ku mpande zombi. Ubwo rero CAF nayo iraza gufataho umwanzuro, irebe icyo yabikorera, kuko uyu yari kapitene. Ahangaha urabona ko nawe yari ameze nabi ku rwego rufatika, ariko umupira wari ufite ishyaka rikomeye cyane, kubera ko na stade yose Amahoro abafana bafanaga ikipe ya Al Hilal. Muryoherwe n'akagaruka ni Mr Bonheur. Tubibutsa ko ukeneye kugura ibibanza cyangwa se ukeneye kugura inzu mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi hose, waduhamagara kuri 07299250, cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp 0784753893. Iyo ni Umwanzuro TV Online. Ciao ciao.